Imana ikora biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Ariko icyo nzi ni uko iby'Imana ishaka ari byo nkwiriye gukora. Mu rugendo ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari ibyo mu gihe gito? Ni kuki turizwa n'ibyago biriho kandi ari ibyo mu gihe gito? Yesu, nzi ko ufite amagare ibihumbi, harimo n'iryo wangeneye. Icyo wampitiye mo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Icyo wampitiye mo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru amahoro. Kandi nk'uko Eliya yajyanwe n'ingoga, nanjye uko niko nzava mu isi. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Ubwo ibyago byose bizaba bishize, hariho guhimbaza Imana. Tuzaba ibihumbi turamye Umukiza, tuzamuririmbira twese. Uri Imana ikiranuka muri byose, ku buntu ninamutugira. Uri Imana ikiranuka muri byose, ku buntu ninamutugira. Ubu ntegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa byose. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru. Mfite ibyiringiro bifite ubugingo, mfite umugabane mu ijuru.